Burya Imana yanyihereye amagambo abantu bagiye kuyanzi ziravuga ati jyavuga ntacyo bazagutwara n'ubundi ejo bundi wabarushywa n'ubusa. Nkomeje kwitegereza irambwira ati kibyo nagusabye ikibyo wansabye byose nabiguhaye, ikindi shaka niki. Leo ni siku ya baraka, mioyo miwili imekuwa moja, kile Mungu alichopanga. Ndabwira ati Imana Nyagasani rugira rugaba ibyo ababyeyi urubyaro n'abana bigaba uko ushaka, ariko njye ndagira ngo nyere ikintu kimwe kitiki, nyere kumva imitima y'abakundanye, ariko irambwira ati nizumvirize y'abaryamye. Nuko uraza kunkundira nyihera umugisha nsubire mu rwuri. Umugisha nawuguhaye kandi akira. Nuko urakoze urakabyara. Data urabizi ibitugu byanjye biba byarikoreye imitavu ntibikibasha kwikorera icyo kunywa. Naza kunkundira hano nahabonye umwari mwiza utamwaye ahubwo umwaza umwanda, araza kungeza mu rwuri. Kandi data numvishe ngo bamwe batanze impano zabo mu butumwa bugufi, abandi bazitanga kuri mobile money, ariko nanjye nk'umutahira Imana yanjye kayinshyikiriza abageni. Kama Kristo alivyoipenda kanisa, nanyipendaneni bila ubinafsi. Subirianeni katika nyakati zote, muwe mmoja ndani ya Mungu, msisahau kuomba. Ndicho msingi wa nyumba nzuri, Mungu akiwa katikati yenu, hakuna kitakachowashinda. Mvua ikinyesha, atakuwa kivuli chenu. Jua likiwaka, atakuwa nuru yenu. Agano lenu litabaki mara daima, kwa sababu limejengwa kwa Kristo.